aranganyije igitego kimwe kuri kimwe n'umukino kuri wowe ubona ugenze ute urawishimiye resulta resulta ntabwo tuzishimiye cyane gusa bwa mbere byibuze ko babashije kwishyura ntabwo turishimye bize tubonye ko asigaye ari tendance kwa barabyirisha bakabasha kwishyura ubundi twaba tuziko nimba badutsinze ubwo birangiye aho kuba twishyuye byagaragara ariko n'importe quoi amahirwe aracyahari muzambike dushaka kuzayitsinda Senegal twabona drop tukaba twakomeza ikizere kiracyari bwo ikizere kiracyahari kuba tubashije kwishyura njyewe ntabwo bakinye nabi ntacyo nadushinze umutoza w'amavubi aramusaba iki mu mikino ibiri isigaye kugira ngo tube twabona iyo qualification umutoza w'amavubi navuga akomereze hariya nakatangiza usibye igitego kidutunguye bana badefense bacu bishijishi batekereje yuko ari uruje asana ihari abyibuze bagize motivation babasha kwishyura ubona ko duhagurutse tukishima ariko si byo twashakaga twifuzaga insinzi ariko ubutaha ikizere cyane nihamagarire se waranyuzwe ku buryo hari abakinnyi wenda abandi yakongera muri aba nibo eforo yacu usibye ko njye nabona agace kibuga haji agomba kugeramo mu mwanya wa nuzi agomba kuba agiyemo kare cyangwa no mpeti wa Kiyovu akaza kujya amasimba ariko haji yakibanjemo bamuhagije wenda basigaye n'abandi nta mpamvu yo kongera kubagaramo wenda kugira ngo abantu bana bakinnye neza tugomba kujyana kwitegura na generation nshyashya kuko abantu bana bakinnye neza ndumva ari byo murakoze twishimye twabona gutsinda umukino ubanza muri Benin ariya manota tukaba tuyafite ibyo tubivuyeho turiteguye hano twagomba gutsinda twagiye dusha ibitego byinshi cyane imbere zabo rwose aya era manota atandatu yihuse ariko ubwo nyine umupira turanganyije ubwo reka tubyakire ni cyo usaba umutoza kugira ngo abashe ko yakora kugira ngo ino mikino ibiri dusigaranye tuzabone qualification yo kujya mu gikombe cya Afurika nyuma y'imyaka 20 kubona qualification biragoye ariko birashoboka oya birashoboka byose ikintu gishoboka ni uko aba bakinnyi bandi basigaye imitoza y'umutoza abashyiremo ingufu bumve ko bakina n'ishyaka nta shyaka bafite kubakinnyi hamagaye bamenye ko ari abanyarwanda abahari bari bahari wenda hari impamvu yabahisemo hari impamvu basigaye ariko abahari icyo babyaza ni iki ni abashyiramo confidence icyizere bakirane ishyaka kandi bagire ingufu bakutane nta ngufu bashyizemo tuba twatsinze hakiri kare sinibaza uburyo bafata penalty bakayigurira umwana hari abantu bazamani bazi gutera penalty nanjye w'umusaza papa Messi ntabwo nayifusha kuriya nayivu turakayigurira umwana yishyizemo kose hariya twari dufite avantage y'igitego igice cya mbere kikaza dufite twari gukina twumva dufite icyizere abanyarwanda turashwanze abanyarwanda ngo bigenda bite turashwanyaguza turavutagura turakubita ikintu dushaka ni intsinzi resulta ntabwo mwishimye Irezita turayishimiye kuko barabatipe baradusuzuguye byatatu. Tuzatsinda kurebera umupira mu bira wino mu mbecu. Tuzatsinda dutsinda turabaje. Turashaka itunganya tunganye turise. Umutoza amusaba iki rero? Umutoza ikintu namusaba nukongera take cyane. Akareka kwitinya. Agakwanya guza kumva ko ikipe ari nkingi. Agakubita bikavuga. Gukina na Real Sport na PR ari nko gukina na Kiyovu. Agashwaya guza ibintu byose akavana mu. Nkanje. Nyange sete studio de Puerto Rico. Maze gukina aranganyije igitego kimwe kuri kimwe nk'umufana kuri kino mukino ubibona cyo cyangwa se umukino ubonye. Yawe umukino uko ugenze mu buryo nta byiteguye. Babonye ama occasion menshi ubu bene ibimaze kurya byibura nka bitatu ariko kubera foti yabayeho ireba nkira penalty yaraswe nabwo bwa uburyo bw'igitego ikindi abakinnyi ntako batagize ariko hari nka elema nkeya nabonye nka koca nka Kagere Medi yagombye kuba yavuyemo kuko nta bintu birenze yakoze ahubwo uriya nimero wacu bisi yakoraga wenda icyo yabuze ni ibigango ariko ntako batagize bahatanye nta ndumva ntacyo nabashinze mu mikino isigaye ni icyo wasaba umutoza w'ikipe y'igihugu gukora kugira ngo tube twabona qualification mu mikino isigaye ndumva byanga bikunda nka Mozambique tugomba kuyikubita tukayikura hariya amanota Senegal buriya Mozambique tuyitsinze twaba turi avantage wenda Senegal iyo tukazisobanura kuko iyo yabonze no kubona qualification niyo twabona draw ndumva tike twaba tuyifite murakoze cyane kuko na Benin ubwayo ndabizi ko iyo na Mozambique nabo ubwabo baracyari mu gihirahiro nuko nziyo